Abaturage bano bafite no kubyuka bakomangira abantu. N'usigaye ubamo hano se? Mbese wongera ndasohotse wakagabo. Utungu twabagamo hano. Ganguka amenyo. Nako abasore babagamo hano bari he? Njyewe se nshinzwe kumenya abinjiye n'abasohotse? Samahani baka, mushiki wanjye twamubuze. None kuba mushiki wawe yabuze no kubyuka uduturaho urugi, ibyo bintu bihuriye hehe? Nyine nahenje kwa ko yabaye aje ahangaha. Kubera iki? Nawe nyine, nawe urabizi neza ko mushiki wanjye akunda abahungu, sibyo? Ntabyo nzi. None ubu ngubu bivuze ko abantu bose babuze bashiki babo bagomba kuza kubahigira hano muri ino nzu yacu. Ariko shaka numva wagira ngo ntabwo waje kumushaka, ahubwo waje kumudushinja. Erega ntanamubashinze. Ejo bundi n'abakobwa bane bafatanye bamaranye iminsi 4 n'amajoro 4. Baka, mushiki wanjye ko twamubuze ntawageze hano? Gashirira amenyo utarantumaza mushiki wawe, nta kindi kintu wari kumbaza. Samahani baka, mushiki wanjye twamubuze. None kuba mushiki wawe yabuze no kubyuka uduturaho urugi, ibyo bintu bihuriye hehe? God have mercy. Nyine nahenje kwa ko yabaye aje ahangaha. Kubera iki? Nawe nyine, nawe urabizi neza ko mushiki wanjye akunda abahungu, sibyo? Ntabyo nzi. None ubu ngubu bivuze ko abantu bose babuze bashiki babo bagomba kuza kubahigira hano muri ino nzu yacu. Ariko shaka numva wagira ngo ntabwo waje kumushaka, ahubwo waje kumudushinja. Erega ntanamubashinze. Ejo bundi n'abakobwa bane bafatanye bamaranye iminsi 4 n'amajoro 4. Uretse cya Manuel, ndaje ndakica sha, kuko ibyo bintu baba dufatana abakobwa bane, usibye ko nta n'abo badufatanye nyine. Njyewe nawe ndi kumwe na nuriya muhungu tubana, uriya Manuel, urukumva na Mudugudu. Ubundi se ninde yabikubwiye wowe ko babadufatanye? Si Manuel se? Ejo bundi amajije guhaga icyuma, ndavuga ibi. Jini? Yego. Mbese ubundi baka, wowe urebye neza ubona ikintu leta yakoze cyo guca ibyuma atari cyo, kubera ko byicaga n'abaturage. Ariko ubundi tutari twajya kure, iyo ngingo ntabwo twari turiho. Ubundi wazanye mushiki wanjye nkamutahana, cyangwa se nkajya kuzana Mudugudu akamunsohorera nk'uko yasohoye ba bandi bane. Inde? Mushiki wanjye. Sha, nta kuntu wareka kuntesha umutwe nkajya kwinywera kuma kamwe bashigaje karokotse nari natsimbye munsi y'igitanda. Kanjye kuzana mu mudugudu, ndi kumva utari kumvikana. We. Ariko abaturage bano bafite no kubyuka bakomangira abantu. N'usigaye ubamo hano se? Mbese wongera ndasohotse wakagabo. Utungu twabagamo hano. Ganguka amenyo. Nako abasore babagamo hano bari he? Njyewe se nshinzwe kumenya abinjiye n'abasohotse? Ese shema n'ugusutse ko mukora muzi? Umudugudu se? Kuki urubyiruko rw'umwe mutagitinya abayobozi? Si ubwo njye nabona ateyemo akuma ukaza umwanga ku kino cyubaha abayobozi. Ubwo kuma ni agaki? Akuma se? Ariko icyo ngicyo nakibwiye ngo icyumba cyanzengereje guhera mu gitondo. Mwana sha. Waramutse Mudugu. Karamukana amabyi mu kibuno. Ese sha, ahangaha hahindutse indiri y'abana b'abakobwa. Ubwo ushatse kuvuga iki, Mudugu? Ubusubwa gatondo twakuye abana b'abakobwa, ahubwo sha, ubundi muba muri kubakoresha iki? None se Mudugu, ko Imana yakuremye uri umwe, yigeze guha akazi ko kuzacunga abana b'abakobwa? Usibye ko baba baje mu biraka byo kudutekera. Cyane rwose. No kudufurira. Ngo mwe namushyira musaza. Wanjye nawe se batamaye iPhone banyemereye. iPhone siruta ubuzima bwawe. Mujyane. Cyangwa umbwire tuyikuremo, umbwire nyikuremo pe. Urabizi nanagushyiriye bihagije, ariko nanjye Ngaho cishwa nuko urakoze.